Evode ni umusirimu, ni umusirimu cyane. Muri sena twese turabizi, ajya atubwira ati hari ibintu ntashobora kwihendaho, ariko reka mbigarukiriza. Ndagira ngo mpamye mu bushishozi bwanjye ko atibeshye, ntabwo yihenze pe. Yewe Uwizeyimana Evode ndi imbere y'Imana ishobora byose n'abahamya benshi, nemeye ko uyu Mademoiselle abayisenga zene ambera umugore, nzamukunda, nzabana nawe mu bihe byiza no mu bibi, tubyaye cyangwa tutabyaye, nzakomeza kumubera umwizerwa, nta kizantandukanya nawe keretse urupfu cyangwa Yesu Kristo aje gutwara itorero rye ryera. Imana ibimfasha. Icyubahiro ni kibi cyawe. Tuguha ikaze rero muri uyu muhango ugiye kubera hano hantu, umuhango wera, kugira ngo uyobore amagambo yose ari buvugirwe hano. Mwami Imana abaye kuguhesha icyubahiro, kandi buri wese witanze akagera hano ahabwa mugire gutya. Mubasuhuze, mubapopere abana b'ababyeyi, muhabwe umugisha n'Imana. Murakoze cyane. Reka twakire umuryango w'umuhungu, uhaguruke nabo usuhuze uwa w'umukobwa, kugira ngo tubashe guterana twese tuziranye. Muhaguruke mubasuhuze. N'imiryango imwe n'imwe igiye ihuye, Imana ibahe umugisha. Reka twakire umuryango w'umukobwa nawe usuhuze umuryango w'umuhungu, kugira ngo birusheho gukomeza kugenda neza. Murakoze cyane. Ubwo mwahawe ikaze mwese, mugize neza, Imana ibahe umugisha. Murakoze abakristo, abasilamu, mwese twabahaye ikaze. Ni umuryango turi hano mu muhango w'ubukwe. Bibiliya iravuga ngo ubukwe bwahawe na buri wese, kuko ubukwe ni umuhango Imana yateguriye muri Eden. Ubukwe na Yesu ageze i Kana y'i Galilaya, ubukwe yarabutashye.
ubukwe rero bugomba kubaho na buri wese abona nk'ibi biroro ukuntu biri ubundi bikwere ko kuntu uzajya utegura abagabo bakunda isuku y'umugabo ageze mu rugo agasanga ibintu byose biri ku murongo aravuga ngo iki nicyo gisubizo nari nkeneye mu rugo rwanjye ni igisubizo abagabo bakunda isuku ugomba kuganduka muri byose turi mu gihugu kirimo isuku none byiyongera abanyarwandakazi bo ni umuco abanyarwandakazi ni umuco isuku nawo tugeze hose hari biterane nyankunda gukoresha mu Fransa ishuro nyinshi iyo ngiyeyo ukasanga abantu b'abanyarwanda batembereyo cyane ihuye nabo barakubwira ngo dukunda ku Rwanda rwanyu rugira isuku Imana ibaho umugisha u Rwanda rugira isuku n'abakobwa b'abanyarwandakazi tuba tugomba kugira isuku urabona ukuntu usuri umugeni mwiza usa neza bikomeze bibe gutyo Evode uko bukeye uko bwije ajya kubona birenze uwahubwo uko yakubonaga ujye ukurwa mu bwiza winjizwa mu bundi bwiza ugende uganduke muri byose nyine nakandi kantu pumbatisha abadamu bakunda keya bakunda umuntu batetesha bakunda umuntu babwira neza umudamu twigeze duhurarambwira ngo yasenye kubera katazi gusasa umugabo ngo yari yagiye gushaka abantu basasa neza iriya miteri dore ubu imboga nkoranyambaga zaraje ujye ugenda niba utazi gusasa ugende ubyige wige ukuntu babihindura muri make ushaka ikintu wakomeza gufatisha umugabo wawe umuntu akurusha gusasa koko ibintu byigwa gusasa ngo yahinduye ngo arantu nagiye ngo bamase ibirenge gerageza ubimase ngo umumara stress abagabo buriya nigiye saa sita bajya mu rugo atari uko bagiye gufata amafunguro agiye kureba sheri we gusa akagenda akamureba ugahita ngo sheri umeze neza ukaba umwiteguye ukuruzi yose uko ufite waza ugahita umuha bizo yego nibyo hano kuza umubwira ngo use waje tumuha bizo umugati sheri ndagukunda akazi kagenze neza asubiramo kazi akagakora neza kuko ujuri igisubizo nomere nka wa wundi najyaga numva hirya iriya ngo wajya gurana ni koboyi bibaye nijoro karara ni koboyi byagira nijoro abantu benshi cyane kagenda byagira nijoro akahita gishumika umugabo ukamubona agendera muri ve witameze neza aryohewe ukagira ngo bya ariko kumbe iyo ageze mu rugo hari igikoboyi bamupfunditse Imana ibarinde abantu bambaye ibikoboyi mu rujo koboyi sayo wambaye igikoboyi ubundi umugabo agomba kurara ku rwuririro ariko hari igihe ubundi niyo mpamvu ugomba kumwitangira muri byose byaba na ngombwa ukemera kumupfira ugomba kumukunda byaba na ngombwa ukamupfira mukobwa wanjye uri fura ntuzarane ikoboyi sibyo ntuzarane ikoboyi ugende worohe muri byose worohe muri byose Imana ibaho umugisha genda umunezeze genda umworohere muri byose murakoze cyane ugomba kumukunda muri byose soza hari umugabo umwe wajya kugenda iyo yatahaga buri munsi yataniraga umugabo we yamushyiraga irinda yashyiraga umugore we irindazi arangije ataha uwo munsi asanga nta mafaranga afite arangije atahana kandi atahana urunyanya agenda rutwaye mu ntoki yaruhisha inyuma aravuga ngo sheri foranzanye iki aravuga ngo nzaniye irindazi aramubwira ngo ngiye kukaguha ngo ari kuhita ukarya akiri umuhereza rwa runyanya ako kanya itara urya abona y'amazi y'urunyanya ahise ataruka aravuga ngo sheri nubwo utanzaniye irindazi ariko wakoze kuntekerezaho n'igihe utabonye amafaranga igihe ucakasi kururabyo umubwire ngo sheri dore nagutekerejeho hari akantu baheruka kubazanira uyu munsi none batangire babazanira akantu babereka ko babakunda babaha karabyo ibintu bimere neza ibintu bigende neza yewe ubizeye Imana Evode ni imbere y'Imana ishobora byose n'abahamya benshi nemeye ko uyu mademoiselle abayisenga zene ambere umugore nzamukunda nzabana nawe mu bihe byiza no mu bibi tubyaye cyangwa tutabyaye nzakomeza kumubera umwizerwa nta kizantandukanya nawe keretse urupfu cyangwa Yesu Kristo aje gutwara itorero rye ryera Imana ibimfashemo amashyi menshi kwa Yesu reka dukomere Imana amashyi kandi aravuze ngo Imana ibimufashemo ugiye kumufasha rero mikoro agiye kuzamura ukuboko kwe kw'iburyo nawe akurahiriye
ndizeye imana ambera umugabo nzamugandukira nzabana nawe mu bihe byiza no mu bibi tubyaye cyangwa tutabyaye nzakomeza kumubera umwizerwa ntakizadutandukanya nawe keretse urupfu cyangwa Yesu Kristo aje gutwara itorero rye ryera imana izamufasha imana igira ite imana ibimufashemo ya mereza zondahiro zindi muzane meta zanyu pale iracyari kwa kundi n'ubundi ni wabanje kubimubwira ni nawe ugiye kubanza kumwambika impeta reka tumanze tuzisengere tuzikuro umuvumo w'ubutaka zibimeta zidasanzwe zibimeta ziheshejwe umugisha mana turagushimiye kubwiza impeta izi meta turazisengeye tuzikuyeho umuvumo w'ubutaka tuziyesheje umugisha ukomeye nk'abatambyi reka izi meta bagiye kwambikana uko izi meta zidafite itangiriro nizigire n'iherezo abari ku rukundo bakundana rutazigera rugira itangiriro cyangwa se ngo rugire iherezo nk'uko basezeranye ko bana karamata baba ariko bazakundana akaramata urakoze kandi iyi meta bagiye kwambikana bazayambare akaramata urakoze kubikore kwibayisha amen herezie ibi nibyo twakwandikiye ariko ushobora kongeraho nibindi wumva ushaka bijyanye n'imitoma mugiye kumubwira nk'uko Adamu yayimubwiye yewe Evode Uwizeyimana nkwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ubumwe n'ubwizerane nzagukunda nzakurinda kandi nzakubaha ku buryo abashyitsi bose bazagenda mu rugo rwacu bazifuza kugera urugo nk'urwacu ariko nimwabiha amashyiro ibintu byiza cyane imana ikomeze umugisha yewe zen abayisenga mwambitse iyi mpeta ikimenyetso cy'urukundo ubumwe n'ubwizerane nzagukunda kandi nkugandukire muri byose azamugandukira muri byose amaze kubyivugira reka dukomere imana yacu amashyi menshi cyane murakoze cyane nyuma yo kumwambika impeta mugiye kwigora gato mupfukame muce bugufi tubasengere kugira ngo tubashe kubahesha umugisha ababyeyi bari hafi aha ndetse n'abashumba abashumba barahangaha abapastoro bimikisha amavuta cyangwa se abapadiri bashobora gutambuka bakaza bagahagarara hafi ahangaha tukabasha kubasengera niba mubona bitabagora mubasha gupfukama kugira tubasengere tukubaha imana murakoze cyane abapastoro baraha mwigire hino kugira ngo tubashe gusengera uyu muryango cyangwa se iyi famiye mani gw'umugisha pastor amen reka dusenge imana data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti turagushimiye kubwo uyu munsi wa none turasengera uyu muryango ukomeye muryango udasanzwe twakiriye aka kanya nukunguka kw'igihugu nukunguka kw'itorero nukunguka kw'isi niyo mpamvu dusenze kano kanya kugira ngo ubuntu bwawe ndetse n'imbaraga zawe bikomeze kubana nabo tubasabiye amahoro tubasabiye umugisha tubasabiye urukundo tubasabiye umugisha mu rubyaro umugisha mu gutunga ndetse umugisha urutindi byose ubwo uzagaruka gutwara itorero uzasange bakikubaha urakoze kubikore kwibayisha ni mu izina rya Yesu amen murakoze cyane ngaho pare mubahagurutse wahagurutse uyu ni umunsi udasanzwe ni umunsi w'ibyishimo ni umunsi umeze ubundi umuntu agira iminsi mikuru itatu
hari umunsi mukuru wo kuvuka, hakaba umunsi mukuru wo gupfa, uriya ni ubukwe, hakaba n'umunsi mukuru wo gushyingiranwa k'umugore n'umugabo. Uyu munsi rero ni umunsi wo guseka, kuko bambaye ibyera baraje. Murakoze. Sinzi rero ubu ngubu Zena niba ari inzobe, niba yirabura, simbizi. Ubu rero ugiye kubitwereka. Witonze rwose umukuru wo musozi umuri ku maso kugira ngo tubashe kumureba. Ngaho. Tonde rwose ubikore witonze, uyu ni umunsi wawe. Yego byiza, ariko ababyeyi muhite muvuze impundu nagera hahandi. Ababyeyi muvuze impundu, abagabo dukoma amashyi. Yego, maze nena ugerageze guseka. Aya mafoto gerageza useke rwose. Yego rata, nureba nuko utyo ma ngaho. Mushimire utyo, kandi bizakomeza. Yego di, mushimire rwose. mushimire. Oh, Imana ibahe umugisha. Thank you.
turabashimiye abanyacyubahiro mwese mwari muteraniye ahangaha, turabashimiye imiryango yose yari iteraniye ahangaha, mwakoze cyane kuhaba. Mbasabiye umugisha nk'umushumba, namwe nimugire ibirori mujye mubona abantu baza kubashyigikira, kandi Imana ikomeze gushyira amahoro mu ngo zanyu. Baragasabunizi kikomeze kugishyigikira. Nanjye ngiye kurahira nk'umushumba ubasezeranije, ngiye kurahira uko ngiye kurahira nyuma y'ibisengesho senze, uzakomeze kandi uzakomeze iyi ndahiro ngiye kurahirira hano hantu. Urakoze kubikore kwibahisha ni mu izina rya Yesu, amen. Ufatane amaboko. Yewe refera pasteur Ernest Nyirindekwe, uyu munsi wa none ndahiriye imbere y'Imana ishobora byose ndetse n'abahamya benshi barahangaha yuko Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Ubu iyi ndahiro ndayihano imbere y'Imana, muzayibazwa nanjye nzayibazwa. Mugubwe neza mu izina rya Yesu, we mukomeze mushyigikirwe, babashyiriremo akaririmbo mutambuka musubira muri gahunda zindi. Thank you.
kugira ngo mbanze nshimire ababyeyi ku mpande zombi batumye ubu bukwe buba bwiza cyane abasenateri bari hano Evode urabizi ejo bundi baduteye urukingo ariko abasenateri benshi ba ntabwo rwabaguye neza niyo mpamvu bose batari hano ariko bari babwiye ko bazaba bahari nkaba rero ngira ngo ariko Evode azi ubwenge we yari yararufashe mbere ngo bitazahurirana urabizi rero ukuntu tugukunda muri sena n'umudamu wawe niko tuzamukunda Evode ni umusirimu cyane muri sena twese turabizi ajya tubwira ati hari ibintu ntashobora kwihendaho ariko reka mbigarukiriza ndagira ngo mpamye mu bushishozi bwanjye ko atibeshye ntabwo yihenze pe Evode rero abakekaga ko muri sena haba basaza gusa ubu babonye ko abasore nabo bahari kandi bakwiye abageni beza baduhaye umunsi mwiza turagushimira ntabwo mvuga amagambo menshi natwe kubera ikoranabuhanga twakugezejeho inkunga yacu binyuze mu ikoranabuhanga ariko hari indi nkunga banumye abagize biro bateranye dufata icyemezo ko iki cyumweru cyose ntabwo uzajya witabira inteko rusange madamu rero turagira ngo urugo rubanze rukomere azabone kwitabira imirimo ndaza no gusaba perezida wa komisiyo arimo nawe ntazamutumire mu nama tukwifurije rero urugo ruhire rukomeye rurimo imigisha yose nawe wifuza murakoze